ryanditse mu Bafilipi igice kimwe umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 7. Icyo nzi neza rwose ntashidikanya nuko yatangiye umurimo mwiza muri mwe izawurangiza rwose kugeza ku munsi wa Yesu Kristo. Kandi birankwiriye ko mbatekereza ntyo mwese, kuko mu ngoyi zanjye no mu mpaka ngira kurwanira ubutumwa bwiza mpamya ko ari ubw'ukuri, mbahoza ku mutima nibuka ko musangiye nanjye ubuntu bw'Imana. Amen. Urumva ubwo buntu bw'Imana dufite buratangaje. Bajya kunsaba gutanga ubuhamya, bambwiye ko nk'umuntu wageze mu itorero kuva 2011 ngira ngo umwaka urangira mu kwa 12, numvise koko icyo mvuga nta kibura, ariko nubwo wenda nakuyumvamo ko ndi timide, ibyo kuvuga kandi biba ari byinshi, ariko nkumva simbizi. Ariko ubu ngubu nasabye Imana ngo Mwuka Wera nyobore, impe ubwo gushizi bw'amanga, wenda ibindi byo shira amanga mu urungano rwanjye, mu bo nduta, muri za story ho nashira amanga, ariko mu ijambo ry'Imana biracyangora, ariko Mwuka Wera nkuko nabivuze aranyobora. Ngewe ubwo muri hangana ya minota nyirenze, navukiye mu muryango w'abakatolike, twabaga mu gihugu cy'u Burundi, niho navukiye. Twari dufite umuhate wo kujya gushaka Imana cyane ko twe twabaga kuri village, ntago ari nko mu mujyi. Nuvuga ngo aho twajyaga gusengera hari mu birometero no mu birometero, ariko wa muhate wo kumva yuko dushaka Imana, twagendaga izo ngendo tukajya gusenga. Najyaga gakeya mu bikorane by'abarokore. Hanyuma aho tuziye mu Rwanda, kubera yuko numvaga indirimbo cyangwa kuririmba indirimbo z'abakatolike bindyohera, ngeze ino bibanza kuntonda njya mu barokore. Wenda ubwo ndasimbuka, naje kuba umukristo wo muri Zion Temple. Zion Temple haba inyubako nziza, abantu beza. Mu by'ukuri twebwe icyo tujya dukunda, simbizi wenda ubwo ni kuri njyewe, igihe cyose uba ushaka kubana n'abantu wigiraho atari iby'umwuka, ahubwo byo kuvuga ngo buriya nanjye wampa ubushobozi cyangwa uwangira nkuri, icyo gihe ugahora wikompara. Niyo mpamvu rero wahoraga wumva yuko wajya ahantu hari abantu beza, namwe muri beza mu izina rya Yesu. Ahantu hari abantu beza basirimutse, ukavuga uti uyu nguyu wenda ashobora kumukuraho akazi keza, cyangwa se ashobora kumugira inshuti, nkumva ndishimye. Ubwo rero mu by'ukuri nta butumwa bwiza twari dufite, twari twifitira iyo mitekerereze. Subiye inyuma gato, mpereye no kuri iki cyanditswe ndabyibuka, hari indirimbo twayaga turirimba ivuga ngo isoko y'amaraso yawe ninjiye monozwi ibyaha, ndagushima Yesu kubwayo narababariwe. Iyo ndirimbo twayiririmbaga turira, ariko mu by'ukuri ijambo, ibisobanuro biri muri iyo ndirimbo ntacyo byari bitubwiye. Amaraso ya Yesu twumvaga yuko aduhoraho buri munsi, kandi yarangije kutwogeza ibyaha byacu. Ibyo byaha byacu bamaraga kuririmba ejo ngo abinginze, ukibaza ubwo se ibyo bintu biri ko bihabanye. Mu by'ukuri ni kwa kutamenya. Igihe cyaje kugera rero, mfite umutware wanjye, ngira ngo mwese muramuzi nuko watagikunda kuza, kandi kenshi ajya babara ko iyo ndi hano imbere muvugaho, ariko sinareka kumuvugaho. Mu by'ukuri kuri njyewe ntago muvugaho dini kote negative, ahubwo muvugaho kubera yuko hari aho yangejeje. Iyo bitaba wowe wenda mba nkiri aho ngaho. Twayaga tujyana gusenga muri Zion Temple, agahita yikora mu mifuka,
ibyo ngo bavuga. Hari umupasiteri yitwaga Pastor Safari, we yaravuga ngo abanwigira nk'iki. Twajyana wenda kubera yuko twajyanye, ariko mu by'ukuri ntabwo yafashwaga. Umunsi umwe rero yakoreraga mu mujyi, ngo yari muri bus, arangije abona afishe ahantu iba yafishije, sinzi ikintu cyamukuruye. Hano ubwo yageze muri ville yarakase araza hano, aza hashakisha arahagera. Umunsi wose nirwa muhamagara namubuze, na nijoro ndamuhamagara namubuze. Nko mu masaa 2 aza kunyita, barambwira ngo ngo nagiye gusenga. Twagiye gusenga telefone ukayikuraho? Ati twari mu bintu byiza cyane. Ageze ese byagenze bite? Aransobanurira, ndahoho yewe noneho ngo mwabariwe ibyaha, ngo mukora ibyaha, ngo ubuntu busage. Ubu noneho ibyaha rero ni ukwivuruguta. Atoya, aransobanura, ariko nsubiye inyuma, mu by'ukuri nibyo navuze ngo Umwuka Wera ajya atuyobora, no kumvira ntacyo bitwaye. Iyo mba nzi ari ukuntu ibyo arimo ambwira n'ibyanjye, ntabwo hano nari kuhaza. Ariko nabonye umuhati afite, mbona n'ukuntu koko yabyishimiye. Ndavuga ya muntu Imana ishimwe. Umunsi wa mbere yantumiye, icyo gihe ntabwo twateranaga bimeze gutya, twarebaga hano, twaraje n'abana, nawe umuntu wariho wigisha yari Pastor ko ntabwo yari ahari, yigishaga Deacon Charles. Nimba yari umumotari icyo gihe, ibyo ari byo byose nabonaga adasobanutse. Mumbabarire, ntabwo ari ukumupinga, ariko Pastor Blaise nawe yicaye inyuma, none ari nk'akana kari aho ngaho. Uyu muntu bino bintu nibyo yanzanyemo, ngo okay, nta kibazo. Twaratashye, ariko afite umuriro ugurumana n'ibitabo. Ngira ngo uyu munsi yazanaga igitabo, ejo akazana CD. Murareba kaza CD bashiraga kuri DVD, tukumva nyine nkumva ikigisho cya Pastor ko uyu muntu nta kibazo. Ubwo kuri zane nzayengeyo mu mibyizi, ariko ku cyumweru nta kibazo tuzi. Ariko afite mbona koko Umwuka Wera mwuzuye ibintu bikomeye. Umunsi icyumweru cyakurikiyeho, ngira ngo Pastor ko nawe twaramusanze, ariko bose disi nabonaga ari nk'abaturage, wenda siniyemere. Ariko yewe nihuse rero, ubwo ijambo ry'Imana koko rigenda rimfataho. Mu by'ukuri na za nyubako, na ba bantu beza numvaga yuko nagiramo za role model, ntabwo nabaye nkibatekereza. Na ba Charles sinabonye ari abaturage, abantu bose ahubwo mbona turareshya kandi turangana. Mu by'ukuri imyaka kuva muri 2011 ngiye kwamara imyaka 14, ariko ni iby'igiciro bene data, mbona ari ab'igiciro kuri njyewe. Umutima wanjye uranezerewe, ntabwo nejerejwe na bya bindi numvaga yuko nabona, ahubwo nezerewe n'umutima wanjye. Umutima wanjye uranezerewe kubera yuko mvuze ngo ya ndirimbo yo Isoko y'amaraso, ni hahandi wumva igisobanuro cy'ijambo, ariko ntugihe umutima wawe, ntugifate nk'ukuri. Mu by'ukuri niyo myaka abantu baba baramaze mu itorero, udashobora kubona hari kuva hari turi abana twiga muri primaire. Muri Bibiliya twari tuzi ijambo rimwe ririya riri muri Yohani 3:11. Yego, ngo yatanze umwana we w'ikinege. Ibyo twese no kuzamuka ukajya muri uwo mwuka w'indirimbo wumva zitagufasha, ukajya muri ibyo byigisho. Fata umusozi wawe, aho wabereye aho hantu, ubundi
umwaka ukaza n'undi ugataha, bya bintu ntabyo ubona, umutima wawe urananiwe. Mu by'ukuri kuba muri iyi nzu ni iby'agaciro kandi ni umunezero tuhabonera. Noneho ubwo wenda umugabo wanjye reka ne kuguma kumuvuga, ariko ndashima Imana nubwo nawe atakiboneka hano aho ari, ujya kumva ukuntu mwiriwe neza pastor, ariko se wabaye pasiteri ryari? Ubu se koko aba bantu barakwemera? Atafite ijambo, atarakubwiriza, nawe koko kumva yuko afite ijambo riruta ibyo dusanzwe twumva. Mu by'ukuri rero ni iby'umunezero kuko Yesu yaduhaye agakiza ku buntu, imitima yacu iranezerewe, nta teka tukiciraho, turi mu buntu bw'Imana. Ubuntu bw'Imana tutatanze n'igiciro na kimwe. Ubuntu bw'Imana twaherewe ubuntu. Ni iby'agaciro. Nagira ngo abagifite amaso nk'ayanjye, yarebaga hano, yarebaga iyi nyubako, ikareba abantu se, Yesu ni mwiza. Yesu ni mwiza iyo wasobanukiwe yuko wowe uri ngo ubushwambagara bwambaye bizinga, n'abo bandi utekereza ko hari icyo bakurushije, ahubwo wowe wasobanukiwe n'ubuntu bw'Imana, wowe wasobanukiwe n'imbabazi z'Imana zidafite igiciro na kimwe, ni wowe uba uri hejuru yabo. Murakoze.